tangira n'urubyiruko. Urubyiruko dukwiriye kureka kuba mu kajagararo nanga se kuba mu kigare. Ibyo bano bakoze nanjye nibyo ndagenderamo. Dore ubu ngubu abanyafurika nibwo mubare munini guri mu perezo. Nta kintu turi kubikora. Kubera iki? Kubera nta dufata kariya kanya ko kwigisha ibintu, twiga amateka g'iwacu, twige business, twige ibiki, twige ibintu bishobora kutwungura mu bwenge. Uri kureba. So icya mbere navuga ngo urubyiruko rwa Kinyafurika twihate mu masomo. Niyo kaba ari gakeya ariko wihate mu masomo, umenye kwiga, umenye kwiburanira. Niyo waje kwa aplika akazi ute kumanza washaka umuntu wo kwaplikira, ube wakwiaplikira akazi, birashobora kuyamba cyane. So urubyiruko rwa Kinyafurika twibande cyane mu masomo. Ikindi dustopinge nanga se tureke duhagarike duhagarike mbisi navuga ngo gushaka hakiri kare, gushaka hakiri kare. Arre marriage cause sometimes bumwe na bumwe ntabwo ari byiza. Guruko yumva waba y'umugabo wakuze urashobora gushaka, ariko tureke ibintu byo kwihutira gushaka hakiri kare, ntabwo ari byiza. Eti kubera iki? Iyi ni topic benshi bashobora kunyumva nabi ariko nacu. Kubera ko iyo umuntu amaze gushaka urugo amajuku umugaba menshi, so kwitekerezaho ntabyashoboka. Bisaba uje mu kampuni ukore, ureberere abana, ureberere umugore, umugore n'abajino, mbese ndi guca ubeho kubw'umuru. Muri kuja mu kampuni umwe agataha yasweetinze afite ibyuya, undi agataha afite ibyuya bizicuya, ubuzima bukazaba guco mu myaka yose muzaba. Kubera iki? Kubera yuko mwanze gufata decision nziza hakiri kare, nko kwiga, nko gushaka mwakwiyungura business mutari mwashaka, gushaka ibindi bintu mushobora gutangiza umushinga mutari mushobora gutangiza mutari mwashakana, ibintu nk'ibyo bizababeshaho mumaze gushaka, mukirukira gushaka, hanyuma mumaze gushakana, hariho n'abarangiza gushakana nyuma y'ameza ngahe bagatandukana kubera batazi ibintu by'ibyingo, ibintu nk'ibyo. So ni byiza duhagarike ingo mbese z'abana bakiri batoya. Umwana w'imyaka 18 vuriye amare gushaka, imyaka 17 ngo yashatse, abadashoboye gushaka nabo ngo bafashe abakobwa b'abandi ku ngufu ngo bakoze iki, ibintu nk'ibyo ukareba ni ibintu biri gutesha agaciro community ya Kinyafurika. So twihangane, twige, twiteze imbere, ndetse nitunarangiza ubwenge bwacu bitewe guhera hano ariko bujehe no muri Afurika iwacu twavuye. Tukiraho n'udafite n'utarabonye ago mahirwe ko kwiga ariko akaba akiri umusore, nawe agiri asha yashobora gushaka undi mugambi yakora irindi terambere iyo yakora byazamufasha mu buzima. Tubivuze ngo niba utarize nangwa udafite ago mahirwe noneho wikore sinzi uko ndihora ubivuze, wikore wizambaguze kuyandarika. Yeah. So ibyo nabyo byaba byiza kuko kenshi na kenshi nyine hari abana bacu nanga se urubyiruko rwacu ruva muri Afurika rwararenze imyaka yo kuja muri high school. Umenyesheje ngo ntabafite chance yo kuja muri college nanga se high school. Uwo nawe arashobora gukora agakora karuha mu gihe gikeya ibyo cyagera agatangira business yaba hano nanga se muri Afurika. Kwanza ikintu nahana n'ababyeyi abana bacu, nta muntu wanaga umubyeyi, I don't know about that. Ikintu nabwira urubyiruko rwacu nuko gutangiza business muri Afurika biroroshye kuyitangiza hano. That's true. Kubera yuko hano taxes ziri high, documents za government ibiki, ariko muri Afurika wapanze gutangiza umushinga uragutangiza, urashobora kuja yukamara amezi atandatu umushinga wari kugurebera warangiza ukigarukira ukongera ugakora na nyuma igihe cyazagera ukisubira bikarangira ukibera mu byawe. Uri kureba. So biroroshye cyane gutangiza ikintu hariya. Nimba udashoboye utazi icyongereza ngo kuburyo ushobora gutangiza ikintu hano utaragiye ku masomo, muri Afurika ni opportunity nziza. Uzi igiswahili cyawe, uzi ikinyarwanda cyawe, ahari rwose urashobora gutangizaho business kandi business ikagenda ukanagira n'amafaranga kuruta abari hano muri Amerika. Ni ibintu byonzi kandi nzababikoze. So ni byiza urubyiruko rw'Ikinyafurika kabisa twiyungure mu bwenge, tumenye icyo dushaka, tureke gushirira mu mapirizo, bareke turasagura buri munsi, kuturasa nk'isazi. Ubu ngubu mu community ya Kinyafurika abana bari gupfa nk'isazi, cyane cyane urubyiruko rw'abana b'abahungu, kubarasa buri munsi kubera inzoga, kubera itabi, kugonga bakiruka, ibintu nk'ibyo ugasanga
njye biraje nshinga muri community ya Kinyafrika icakabira na ababyeyi bacu kwanza njye ndebaga nubwo twewe abantu twiblaminga nanga se tukigaya kenshi na kenshi na ababyeyi bacu bafite mu ruhare kuko ababyeyi nibo bakwiye kutwereka inzira ababyeyi nibo bakwiye kutwereka inzira kuko kugira ngo bageraho bageze nuko beretswe inzira na base aribo basogukuruza abacu nanga se basogukuru bacu so nabo bakatweretse inzira bakatubwira nyamara mwana wanje dore igihe kiragiye kandi dore ndi kugenda nawe kugerageje ikirenge mu canje dore umwanya gurageze rero utangire kwitekereza niki ushaka gukora mu buzima kuyambe gute nkungura iki yego urukureba ariko ababyeyi bacu akukanya ntago bafite taba tuganiza aba kubaza ngo bese mwana wanje utekereza iki utekereza gushaka utekereza kuba ku buzima utekereza business ushaka gukora niki ukunza iki ushaka kwigira iki ushaka kuzinjira muri government ushaka kuzakura iki ushaka kuyamba iki community ya Kinyafrika ntabyo bibazo ntabyo batubaza kuko bambaje ico kibazo mba open kabafungukira nkababwira papa kumbe ni guco njewe rero ico nshaka niki ngiki nshaka ni kingiki nyamara byaba ari bibi akampana kandi atumwana wanje aho ngaho nanje nari ngiye gukosa ariko ntinabigerageze ngaho ufataye no nzira akubwira ngo ufataye no nzira iyo nzira wayifata akaba azana kongoza kubera yuko abizi neza kare wayikweretse ndetse yaje no gupfa nanga se yava mu mubiri akava mu mubiri ukendereza na yanza yakwerekeje mukavuga ngo aha ngaha niho data yambiye ngo nzahere ya twongeye kuba ikaze ku buzima TV amazina ni Augustine nanga sukanya kura AG reka twongere duramutse nangwa dushimira abadukurikirana mwe mudukurikirana turabashimiye murabantu bagaciro katuti bagiye kubara mutsango mumeze mute ahari hose huri akazi kuri gukora akareko kose tubifurije kwa ngo mugira akazi kiza n'abaryanye mugira ijoro ryiza weho uri kuri relaxing nangwa ufite break reka enjoy your break yeah reka twongere turabyire muje murakora comment mu biganiro mugiye murareba nangwa si a video urabona urashiraho comment hasi ugambe ibitekerezo byawe nunde bagari hano ari kugamba ibitekerezo bye kuri kamera kabisa kabisa so ibitekerezo mu mpande zombi kuwaje kuri kamera nawe wanditse hasi byose tubihaga gaciro byose tubifataga kimwe kuko mwese mwahaye akanya uba wiha watanze akanya kawe ukareba video kayirangiza ndetse ukana commenting which means nawe uri wagaciro reka noneho ngo twabahaye ikaze reka twakire umutumirwa wacu mu kumubona imbere za kamera ntaribwo bwa mbere nubwo twe tumaze igihe kirekire yep. Anadusobanurira iyo yabaga kubera abantu bajaga barakumbaza by the way ngo wagiye he ubagahe so dusobanurire unari kuramutsa ku bakunzi bacu ya ndabaramukije mwese abakurikira ubuzima TV amazina nishukuru biri kwa Habimana nkuko mubizi nkaba narigeze kuba kwa Ino TV nanga se kuza guhereza ikiganiro muvandimwe wanje ariko kubwo impamvu runaka byerekeranye n'ubuzima nk'amasomo ubuzi ibintu nk'ibyo yari imisi tutabonana ariko tukanabishimira Imana ko uyu munsi akanya kabonetse ko kunyaga ko kugira ngo twongere tubonane ndetse tunavuganeho abiri atatu kuvugana ku buzima TV ni karibu cane abadukurikiye yes uvuze ku by'amashuri mashuri na gangombwa ndabizi yero mashuri kwangu bona kanya wangu ni hatari cyane kabisa hari abantu na nk'abantu bwanda barangije kera wenda babyibagiye nanga wenda atarabonye chance yo kuja kwiga arabagiranga amashuri ni ikintu Justin niko kazi korosha ariko amashuri mbonaga gavunye gusumbya kuja ku kazi gukora kazi runaka ya mu company umwana wigaga mbonaga vunikaga cyane ariko umuntu washishizeho umutima ndivuga aba bana nyine bigaga yes yes atari barabaje questing a time just part time yeah so bimeze bitera amashuri gari kugenda gutya yeah ibyo nuko uri nko kubivuza rega ubuzima bw'amashuri burarushije kuruta ubuzima bwo gukora busanzwe ko ubuzima bwo gukora busanzwe urakoraga umubiri akaba ari guruha ariko uri mu mashuri ku buryo mbese uburi dedicated nanga se uri umuntu ubishizeho umutima gwawe gose uruha mu bwonko ukaruha no mu mubiri so uruha habiri mu bwonko buraruha no mu mubiri gukaruha ugasanga rero bumwe na bumwe no kuryama nta uryama kubera ama examen nanga se ibintu byo kwandika biba ari byinshi mu mutwe so ni ibintu bitoroshe cyane ubuzima bw'amashuri burakomeye cyane kuruta ubuzima bwo gukora akazi gasanzwe ya rero biri ko ntakutindiye
ndabizi nubundi uri ku time yes naragusabye ko tuzaganireho mpaka nyangushimiye kwa mpaya kanya so tutatinze reka twinjire mu kiganiro cacu hari video nakoze ku nyishira ku nayi postinze ku YouTube ngeze nyuma link ni postinga ku Facebook ya narayibonye narayibonye benshi barayibonye nabandi barakomentinga ukurikiranye ibyo ndi kuganiraho nangwa byo ndi point yo ndi kuvugaho hari ababyumvishe kimwe abandi nabo bashiramo ibitekerezo byabo so mu byo bitekerezo ni byabo nibo tugiye kubira turashikira bimwe muri byo kwanga tuganiraho twumve na ukuru kubyumva nanga na ukuru kubibona sawa kuko navuze uwa commentinze ibitekerezo byawe tubiha gaciro tukongera nabyo tukabirebamo bitanye ibitekerezo watanze so navuze ku ku generation ni navuga ku generation ni urubyiruko urubyiruko ya so hari dufite dufite imbyiruko nyinshi ariko ndakoresha wenda ndafatamo ibiri yego kabandi bo bakongomani dufite urubyiruko rwavukiye muri Kongo rukurira mu bindi bihugu yego by'amahanga hari habakuze bari nk'impunzi wenda akatubwira hari nabakuze bakubaja mu bindi bihugu kubwo izindi mirimo wenda nko kwiga amashuri bageze babera yo gutyo so byose byose ni kimwe kwa warakuriye mu gihugu kitari cawe ariko waravukiye muri Kongo noneho hariho nabavukiye mu ibyo bihugu bataravukiye muri Kongo batazi Kongo ho nagake ariko bakaba bari abakongomani yego abo bana bakaba baravutse bagakura nabo bakagera mu rwego rwo kuyango baba bagabo nango abagore bagashaka aribo bitaga ba mama urundi rurimi kuko hari ururimi rw'uvuze umugore ngo baguvuze nabi mo bitanye n'indimi ziri hano hano tandukanye so nabo bakaba ba mama bakabyara abana yego so ufashe izo bwo navuga imbyiruko sikwishya mu bwinshi urwo rubyiruko nangwa muri make yeah urukona rurukwerekeza he ruguherera he urwavukiye muri Kongo rugakurira mu bindi bihugu n'urwavukiye none mu ico gihugu mbere na mbere izo mbyiruko zita ko gutekereza kwawe zaba zitandukanye kuki ku rubyiruko rwakuriye muri Kongo ariko rukavuka rwavukiye chambere no kugushimira ko ino topic uyizanye uko ni topic nziza cyane nanga se ni ikiganiro cyiza cyane kuko ni bimwe mu bintu dukwiriye gutekerezaho cyane cyane nk'abakongomani ukarega abakongomani ni benshi mu bihugu byinshi ugeze mu ntagi yo gutasanga mu kongomani kabakongomani twagiye hirya no hino kwa gutana tano so kubyerekeranye n'urubyiruko urubyiruko rwa mbere n'urubyiruko rwavukiye muri Kongo bavukira muri Kongo ariko baza gukurira he mu gihugu cy'abandi bakuze sasa urwo rubyiruko rwa mbere bakuze bahongera ababyara abandi bana aba bana bo babyaye nabo bakurira muri ico gihugu we na tuvuga abo bana bo babyaye nabo babyaye abandi tubenyesheje rero urukumva ngo hariho abatazi naho bavuye siko so ariko at least urubyiruko rwavukiye muri Kongo rugakurira mu kindi gihugu bazaho bavuye baza ubutaka bazi gakondo yabo ndetse niyo muzi papa nanga se mama wawo bava kusi bafite aho bavuga ngo oh twe twavuye kwa buno butaka ariko hari abandi bavukiye mu bihugu by'ubuhungiro nkanje ubwanje mbese ku rugero navukiye mu Buganda oh yes yeah je navukiye mu Buganda rero yes we yeah urikumva rero ni imyaka dore maze kuba umugabo sindagira Kongo Kongo simpazi ariko bitavuze ngo Kongo ntari mu rugo nje navukiye Kongo navukiye mu Buganda ntabwo navukiye Kongo ababyeyi banje ni abakongomani ariko navukiye mu Buganda ariko bitamenyesheje ko ntari umukongomani benshi bakunze kubi confusing nje wenda cyakunze Kongo uko nubwo navukiye mu Buganda amaraso nanigaga ndi igikongomani siko so navuga ngo kenshi na kenshi icyabigizemo uruhare izo generation kugira ngo zize generation ya mbere kuvukira muri Kongo bakaja mu bindi bihugu hanyuma bageze mu byo bindi bihugu bakabyarira abandi bana n'abandi bana bakabyara ku buryo bamwe batazi niyo bavuye byatewe n'intambara y'96 yanga se mu 1996 iyo ntambara ibaye niho benshi bagiye batatana mu bihugu bitandukanye nk'abaja muri za Zambia abandi baje Zimbabwe abandi baje Malawi abandi baje Tanzania abandi baje mu Buganda nk'uko ababyeyi bacu babikoze abandi binjira muri za Burundi harimo abakongomani b'Abarundi abandi binjirizo mu bihugu byo haruguru nko muri Central African Republic abandi baje mu bihugu bitandukanye cyane so kugeza naho twisanze tukava muri ibyo bihugu byo twavukiyemo twewe generation itazi Kongo
tukisanga no mu bindi bihugu ahubwo byankoma nka America rukureba so aha America rero natuna hari tatuzi wacu ya urubyuko rwenye ntabwo tuzi wacu ariko nkuko nabivuze ntangira bimenyeshe ngo nimba tutazi wacu dufite izindi nzira dushobora gukoresha tukamenya iwacu kandi icyo kikazagira tugasubira iwacu ko wibuke na Israeli bamaze imyaka 400 bari mu nzira bamwe abana baravuka abandi barapfa bakavuka abandi bagapfa ariko igihe kiragera basubira mu gihugu cyabo cy'isezerano so natwe abakongomani urumukongomani nanga se urumwana w'umukongomani nanga se urumwuzukuru w'umukongomani igihe cyari cyo cyose cyazagera ugasubira iwanyu nta kibazo Kongo ni mu rugo Kongo ni mu rugo yeah uvuze akantu urukurangizaho uvuze hari akantu uvuze ngo hari inzira zabaho nangwa zaboneka abakongomani nangwa bo baniyo generation ikaba yamenye wabo izo nzira urukubona zakoreshwa ni zihe nzira nubuhe buryo bwo kugira ngo abana batazi wabo batabavuke mu bindi bihugu bakisanga bari mu bihugu nangwa bagakuriramo ni zihe nzira yakoresha yakoreshwa kwa ngo bamenye iwabo yo inzira ya mbere ni umubyeyi umubyeyi ababyeyi bakwiye kujya batwigisha amateka yacu nanga se amateka y'igihugu cacu ukureba ababyeyi bakwiye kujya baratwigisha mbese uzi kera kera twicaraga ku mashiga nubwo nduvuga ngo kera nkaho nduwa kera ariko n'imyaka ufite turuganye kuva ngo kera ajya nduwa kera ariko tukiri hara mu bihugu byacu nanga sara mu Buganda kenshi na kenshi tukiri abana twicaranaga n'ababyeyi ukicarana n'umubyeyi w'umugabo nanga se papa nanga se mama ku mashiga agatangira kugucira imigani agatangira kukubwira guca agatangira kukubwira ngo nyamara nubwo turi aha ngaha ariko ahanda ntabwo ari iwanyu hari ahandi iwanyu mufite kandi igihe kigeze tukagira ubushobozi tuzabajyana muje kuhareba urukureba so ababyeyi bakagira akanya kwicara n'abana bakabaganiza bakabereka ko hari ahandi hantu gakondo yacu mbese ahantu twavuye bakatwigisha n'icyatumye tuvayo nanga se cyatumye bahunga cyatumye tuvukira mu bigo bitari byacu bakadusobanurira kuko bamaze kudusobanurira twe twenyine twashaka n'inzira tukazigezayo urukureba twe twenyine twashaka inzira tumaze kumenya ngo kumbe icyatumye tumvukira hano ni intambara ubwo rero izo ntambara zimaze gushira nanga se niyo zaba zikiriho hari ahandi hantu heza hafite amahoro ho nshobora gusubira mu gihugu cy'ababyeyi banje nanga se mu gihugu cya gakondo so ababyeyi ni namba ya mbere yo kuba baduhereza inzira nanga se kudufungurira umwangaza wo kuba twareba inzira zo gushaka kugira ngo tusubire iwacu ikindi n'urubyiruko rwacu nanga se urubyiruko mvuge generation mbesi yabavukiye yabavuye muri Kongo bakabyarira abana mu Buganda abo bana sasa bo babyariye mu bihugu bitandukanye nibona avuga ngo nimba ababyeyi bacu batubwiye dukwire gukurikirana iki dukwire gukirana amasomo kuko kenshi na kenshi abana b'abakongomani ntabwo tugikunda amasomo ntabwo dukurikirana ibihugu byacu mbese dukurikira social media navuga sinzi ko navuga social media mu Kinyarwanda ariko dukurikira mbese kuri internet niho twibera ntabwo tuhugira mu byo gushakisha ubuzima ngo twe twashakisha aho ababyeyi bacu bavuye tube twashaka ukuntu twazasubirayo nanga se twashaka mbese twiyungura ikintu cyacu cyose mu bwenge ushobora kuvuga ngo bwadusubiza iwacu nanga se tukiburanira tukazasubirayo so icya mbere icya kabiri I mean urubyiruko rwacu narwo rukwiriye kuja ku masomo bakiga bamara kwiga uko ni twiga dushobora no kuzaburanira ababyeyi bacu tukabasubizayo mu nzira bata understanding kubera nyine kwa ino si buno isi ni si ikoranabuhanga buno ntabwo ari buri muntu wese wapfa kugira nubwo bari kugenda bakagenda n'ama travel document ariko tunakeneye nyine ubumenyi buhanitse kugira ngo tuje turasubira bihugu byacu tuvuye hano muri America nanga se tuvuye he niyo tutaba tutahazi tukagenda nawe tukagenda n'uwo mu byo bitazi icyongereza nanga se igifaransa twagera muri Congo nyine tukaba twabavugira kuko batabazi urwo rurimi ubwo kenshi na kenshi hari abantu bambwira ko ntari umukongomani kubera mvuga ikinyarwanda by the way cyo nacu nenda kikubaza yeah so kubera hari challenge ugi komeza mu yeah hari abantu benshi mpura nabo bakavuga ngo oh ngo ntari umunyarwanda ngo we hako umunyarwanda kusababu naonge ngo we hako umukongomani kusababu naonge ya kinyarwanda
ngo uko munyarwanda ama uko mugande ama uko nini rukureba so ibintu ngibyo uvuga ngo umuntu uvuga igiswahili wenyine nango se uvuga iringana nange se France niwe uba ari iki ni ubwo zwinkari mu kongoman kongoman ngo rukumva natwe baratu isolating mbese baravuga nta turaba kongoman rukureba ariko bitamenyesheje ngo ushobora ku giving up kuko ngo ifite kongo ifite ubwoko bugeze muri 200 nyanvango naherutse bakivuga ngifite ndimi 150 ingahi yo no kumazana ariyongereye ifite ifite ubwoko bugeze muri 200 na harimo abashi hakabamo abandandi hakabamo abanyarwanda hakabamo aba ariyo abanyamurenge hakabamo abanyamurenge hakabamo aba abanyabwisha ibintu ngibyo so urukumva rero harabuhura nabo kuvuga ngo wowe nta uri mwene wacu ngo ntabwo tukuzi ngo kubera usa guca kubera uvuga guca kubera uvuga ururimi runaka ariko ni byiza tumaze kwiga ukamenya nk'icyo cy'ingereza ukamenya icyo gifaransa urashobora gusubira hariya ukavuga urwo rurimi nyine rw'icyongereza n'igifaransa ukaba waburanira abadashoboye kwiburanira ukureba niyo waba uvuga igiswahili ariko ukagera hariya uko ugeze hariya kugira ngo uvugane n'abantu nyine kene gifaransa nanga cyingereza so uzi nk'urwo rurimi wagera hariya ukababuranira so ni cyaza kiri gutuma mvuga ngo ni byiza cyane kugira ngo abana bacu bige cyane cyane urubyiruko rwondimo abavukiye hanze ya Kongo ni tumara kwiga twe twenyine tuzisubiza Kongo abitabaye ngumwe akababyeyi nabo badusubizayo badusubijeyo nta kibazo birikumvikana ariko kandi batabonye ko kanya twe twenyine twakwisubizayo biturukanye n'ubumenyi dufite nanga se n'amasomo twize ya tukira ku masomo hari umuntu ushobora kwibaza akavuga ngo uvuze intambara ya 1996 yes bamwe niho binjiye mu bigo bitandukanye Uganda nahe abana bagezeho bariga kandi bamwe bararangije yego ariko ukimara kuvuga ngo amasomo ngo twiga amasomo umubyeyi mwe ashobora kukubwira twagerageje gukora uko bwabaga twigisha mwe urubyiruko ariko namwe mwararangije mugeze nyuma mukimara kurangiza mwese umwanyura hano n'undanyura hano mwicarana ibikaratasi byanyu n'ubumenyi bwanyu mu bubana mu mago ganyu mwanga kushe yaringa kuko tugiye ku rutonde rw'abantu barangije amashuri kandi gagaragara gafatika na makosi be barafashe gagarigara urugusanga benshi bamwe muri kuja murarwanira ahantu utakamutekereze ngo wamusangana ngo wabona ngo ari byari gukora kindi wamubonagamo nanga utekereze wabonaga afite ugasanga sinava ngo nukubibika wenda hari nangwa ngo sinzi ukuntu nabivugamo ari ukabona nawe ntaca mariye umuryango nangwa si community y'abakongomani kandi yarize aribo nabenshi bamufitemo wendi bitekereza bakanangwa sibyiringi bari kuvuga ntubuza hari gihe azadufasha mwirijwe rimeze gutya na gutya mwububuye mwibi bintu nangwa mwububumenyi bwafite bwo yize ariko gasanga baracicetse mwaba muri gutengwa ababyeyi nibyo nabyo ya ibyo byo nukuri anubwo tasobanuye cyo rushaka kuvuga kuvuga ngo cyo ndushaka kumenyesha n'indi kumenyesha kuva mu 1996 hari habana bize banararangiza yego bamwe banaricari mu masomo nangwa si bafite ibindi byo ari gukurikirana ariko they are so very silent nta wabuntu kuvayo ngavuge n'ikibazo cyo umuryango gw'abakongomani guru guhura naco nangwa zambyira uko twoze turi kuvuga kabisha kandi bari bararangije n'amashuri kandi bafite nibyo bigiye ndetse banarapasinze neza banarapasinze neza a ibyo bintu nabyo ntabwo byacu intege ababyeyi ya biturukana ariko ntabwo ari bose hariho abagerageza nka hari wacu hari abarangizaga amasomo na guhingero hari abatuyambaga kabisa harimo nk'abakigingi kigingi sinzi niba kumwika kigingi hari ku muhanda ya abo ni bamwe barangije amasomo baragaruka basavinga community yacu nanga se community ya kinyafurika ku buryo wamwirukiragaho niba udafite amafaranga kaba yaguhereza umuti umuti gusa so abo ni bamwe mu bantu bagiye ku masomo barangije kuko bahoze bafite n'iduruwa yo kuvuga ngo naja gukorera muri Hoyimana naja gukorera muri Kampala naja gukorera he mu bitaro nziza kava ngo ngiye gushinga aka mbisi clinic ahantu aho muri community yanje mu bantu banje ukeneye ubufasha nje ndamuyamba
rukureba abandi bangu mu bantu bagiye baragaruka harimo nabandi tu ariko uvu icyo kintu cyakomoje hocho ni kintu cyiza cyane kuko bararangiza banke bakigira nka business akarangiza akapu murimo nange se akigira nk'ubu doctor yagira nyuma agachange nka mind akaba muri ibyo gusa akavuga ngo ni igihe ubu doctor yarangiza kwiga arangije kwigira ubu doctor akavuga ngo oh ibyo ntabyo nari nshaka reka nze nsubire ku masomo nshaka ibyo nshaka nabyo akabishaka nimba ari business yo yinjemo agashaka business yamara kurangiza iyo degree akavuga ngo oh ngo naribeshe reka nze nsubire ho nshaka yindi ubwo rero agasazira muki agasazira mu masomo uko nta tantegano nyayo yarafite yashingiye yo kuvuga ngo ngiye ku masomo nige kino nimba ari business hanyuma nindanyiza business nzashinga business nzanga nzakorera ikampuni runaka ibintu nk'ibyo ukaba huzi ngo ufite inzira n'icerekezo iyurukuje so udafite icerekezo taho wagera urashobora kwiga ukigira business warangiza ugishaka kazi ukavuga ngo ah bino ntabyo nshaka reka nze ngerageze ku doctor reka nze ngerageze psychology reka nze ngerageze bino ukugerageza ibintu niko imyaka iri kuguta kugeza naho uzagera ukisanga nta nakazi ushobora gukora nta bumenyi ufite nta skills kuko umwanya wawe gose wagushize mu masomo ugerageza ibintu bitandukanye kuko kutagira iki intego cyambere ni ukugira intego ukamenya icyo urukwigira ukamenya ngo nindangiza no gucigira nzakora iki nzakora he nzabikoresha gute nzakoresha ubwo bwenge gute ubwo rero urangije niho utangira guservinga your community ariko rero nk'uko kubivuga twewe bakongomane kenshi na kenshi turayobagurika biturukanye nuko kenshi ababyeyi bacu batize ntabashobora kutugira izo nama z'amasomo uko nta bumenyi babifiteho bakuriye mu buhungiro bigasaba ngo weho uje kwishakira uruhande n'uruhande ukabaho kuyobagurika cyane kubwo nta muntu ufite wo kuba yakongoze ukureba nagwereza nk'umufano nkanje ndi uwa mbere mu famili yanje kuja kuri college ndayirangije ariko nta mukuru wanje w'mfite nanga se umubyeyi wanje w'mfite wigeze ku masomo bimenyeshije ngo ubwenge nkeneye bwose no kubushakisha ahandi mu zindi mpande nkishakira aba mentors nkishakira abo kumpana nkishakira abo kubaza ibibazo nkishakira abo gukora iki kugira ngo ukore iki kamirishe nanga se menye icyo nshaka like what I need so ntabashatse kubaho kuyobagurika cyane bisaba ushaka abo kukuyobora utabashatse ukabaho kuyobagurika cyane so bamwe muri abo bantu barayobye akigira ikintu akisanga adashobora kugikora kandi yaracigiye akaba afite ubumenyi ariko nta skills kandi akeneye skills ibintu ngibyo niyo yaba akizi ikeneye afite ubwo bumenyi akaba ata developing izo skills ngavuge ngo ngiye kuja muri politique ninja muri politique nkomeza politique hanyuma nzinjire muri government ngorere government ngore iki komeze mu ngende step to another step ariko bo bakavuga ngo bino narabyigiye ariko ntabwo mbishoboye ambisi tuba lazy ku developing ikintu niko navuga so byaba byiza ari umuntu wize nanga se ufite ubwo bumenyi akabushira hanze ikindi kibazo dufite muri community ya Kinyafurika nanga se muri community y'abakongomani nuko nta support duhana kubera ko ndashobora kuba mfite ubumenyi muri business hanyuma kubera amikoro makeya kabona udufaranga dukeya ngafungura isoko muri community ya Kinyafurika nimba mfunguye iryo soko ndashobora gufungura isoko hano hari hari ni isoko ry'umuzungu umunyafurika mugenzi wanje akaba yatambuka isoko ryanje akaja guhaha mu ry'umuzungu ariko tukiraho none aho ugifungura isoko kuko tugiye kureba mu bintu mu bwenge bugari gufasha aho ukoreye business tabwo ubukoreye business umuryango gwawe ahubwo muri rusange ubukoreye business igihugu cyurimo nico buteje imbere ya so nje nendi kwa hano kuvuga abantu bize baba kongomani bafashije iki Kongo bo dufite abana barangije amashuri so navu kuko ukoreye nubwo wakorera business hano umusoro uraguha government ya hano bivuze ni yuru gukorera niyo uguteza imbere ariko abana bari guteseka muri Kongo banarateseka nubwo wabukomeye ute hano none ubwo turi gushaka kumenya abo bantu bamaze gukomera mu buryo bw'ubwenge no mu bitekerezo
bafashije iki urubyiruko muri rusange rwo muri Congo ruri mu gihugu noneho citwa Congo noneho bongera bafasha iki ku rubyiruko rwakuze ruri kwisanga mu bigo by'amahanga mu byerekeranye n'ibitekerezo no guhindura imitekerezo yabo tukiri kuyo point y'uri kuvuga yo kwiga amashuri ukabura ico wakurikira kobera udafite umuntu wabikubwiye nangwa wakugiye kino kintu nico cangombwa cyo wakwiga kikazagira kamaza hari habantu bagiraga abavugizi usanga gubindi bwoko nangwa ibindi bihugu bafite abantu bigishaga kuma YouTube yeah representatives bakavayo bakigisha ibibazo by'ubwoko bwa buruguhura nabyo none bakongera bagatanga ni numwanzuro nangwa si inzira y'ibyo bibazo byakemuka none wa uri kubyumva nk'umwana uri mu mashuri ni ubwenge burakuza ngo ukavuga ariko nyamara mfite kwiga nanje mfite kunyura mu yinzira kwa kintu kibazo nanje nzagire mu ruhare rwo kugikemura kuba ari kubikora you understand none abo bantu bo dufite barangije bafite ago mashuri nibone ndi kuvuga kuki babaye quiet nta kamaro bari ku nta matunda bari kwerereza indi mbyiruko ziri kubakurikira ibyo ndi kuvuga ah wica naco nikiza kubera yuko rwankatwe tuvukiye mu Buganda nanga se mu bindi bihugu harimo nkabo bavuye Congo ari bakuru nanga se bakira abana bakagira muri byo bihugu byo hanze nanga se mu bindi bihugu bagakora iki bakiga abo nibo bakatubereye iki akarorero kavuga ngo nyamara runaka yagiye mu iki yagiye muri medicine yagiye mu budoctor dore ngo wakoze iki arabirangije nimba birangije reka nanje nkora iki ngera ikirenge muce nanje mukurikira ariko nta ngukuru kubivuga nta byagiye biraba nta mbese bararyamye kandi turabazi benshi bafite ama degree benshi ya ba ida hano ida mu Bugande harimo nabo numvaga ngo ubwo barangizaga amasomo bari yahuka inzoga barasara ibintu nk'ibyo so ukumva nta musaruro baba bari gutanga ariko ku kibazo cyawe vraiment njewe nibaza ko kenshi na kenshi nubwo tuba blaming ariko na support nayo iraburaga uko nimba urangije amasomo ugasubira iwanyu nanga se ugasubira mu rugo ukabudafita mikoro kuvuga ngo ndashobora gutangiza ino business ndashobora gutangiza kino kintu ndashobora kurwanirira guca nanga se uko nka kino gihugu cha hano cyo turimo muri America kubona umurimo muri government it's not easy why because of uruhu nanga sikubona kazi gakomeye niyo waba warakigiye muri bank muri company muri he ntabwo biri easy kwera iki kwera uruhu bararondora bakavuga ngo uno muntu ntabwo ari uwacu igihe cyose cyose arashobora kugenda so utari wamaramo imyaka irenze itanu imyaka irenze itandatu ntabwo bashobora kuguha ako kazi ko wigiye bisaba utangirire hasi buhoro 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 kugeza aho uzakora iki kugeza aho uzagirira izo skills zo bashaka nanga se bamaze kuguhara kugiramo trust icizere kudashobora kuva mu company naho kuvuga ngo mvuye ku masomo nije business leadership ngo ngiye kuri Amazon baheza bampereza business leadership position ntabwo bishobora kuba ariko ari umuzungu because they bazi ko ari umunyamerika azahera hano ntafite umugambi wo kuja hariho hose bashobora kumuhera kuza ku kazi so kiraho ku bantu biwacu wavuze ngo twakora iki kugira ngo dufashe urubyiruko ruri hariye ica mbere ni ukumenya ko mparaga ndabivuga ino America ntabwo ari igihugu cyacu kandi umwanya wari wo gose bashobora kudukuramo bashobora kudukuramo byabaga henshi kumva ejo bundi nigeze no kubivugaho ejo bundi muri Pakistan aba Afghanistanis bose babaga muri Pakistan babakuye mu basogokuruza abo babyariye mu bose barabahwitura babasubiza iwabo waba ufite ubwene igihugu waba utabufite bakagusubiza iwabo na hano bishobora kubaho cyane cyane biturukanye na ikonomi yabo iri kugenda ije hasi buri gihe na hano bishobora kubaho so ni byiza cyane icya mbere ababyeyi bacu batwicaze batuganira icya kabiri twewe dufite ubumenyi nanga se twewe twamaze kuza mu bintu bihugu byo hanze tukaba tuzi ngo iwacu ni Africa utangira ku investing iwacu u investing mu rubyiruko u investing nimba ari muri land u investing nimba ari muri agriculture nimba ari mu buhinzi nimba ari mu mirima nimba ari mu business zitandukanye ariko menya ngo hariya ushize ikintu uko Africa muri rusange ikintu ntakundaga kwanza muri Africa nuko
muri Afrika iyo abayobozi bafashe imigambi bayifata mu ndimi z'ikinyamahanga bakayifata bagafata imigambi bari kuyivuga mu ndimi z'ikinyamahanga bagafata imigambi bari kuyivuga mu gifaransa bagafata imigambi bari kuyivuga mu cingereza ariko iyo migambi yo bafashe niyo bayivuga ntigere kwa bari abo hasi bakaba bari abakeya gusa bazi igifaransa nange si cingereza mvuge for example hariho bita agenda 2063 agenda 2063 agenda 2063 iyo agenda yafashwe na numuryango wa Afrika yunze ubumwe African Union baravuga ngo ibihugu bya Afrika nanga se uno muryango wunze ubumwe washinzwe mu 1963 so nitugera muri 2063 izaba ari imyaka murongo ingahe murongo itandatu nanga se murongo itatu iri gushira ibintu nk'ibyo so baravuga ngo dufate ino agenda nidufate ino agenda mu gihe tuzagera hariya kwa ira mu 2063 tuzaba tugeze kure tuzaba twara transforming the Africa buri muntu afite akazi buri muntu afite mbese security iri high mbese dufite uburinzi bwiza muri Afrika nta mbunda bari bigeze no gufata intuza iyo bita silencing gun babifashe muri 2015 silencing gun in 2020 ese baravuga ngo muri 2020 imbunda zose amasasi gazahora tasasi zongera kumvikana muri Afrika icyo ni igitekerezo cyo bafashe babifata ariko bifata muki mu ndimi z'inyamahanga ariko kubera yuko abantu bacu badashobora kubyumva ntabwo bibageragaho so ibyo byarageze 2020 imbunda nabuno na rubungu buziracarira urukumva so iyo agenda 2063 bibaye byiza ikaba mu giswahili hirimo hari aho bari demonstratinze mu giswahili kandi naho n'ejo bundi ariko byakabaye byiza bakajya babivuga mu rurimi rwabo nange se nka East Africa bakoresha igiswahili bose bahuriye ku giswahili bakabivuga mu giswahili urikureba hanyuma muri Nigeria nange se no muri izo zindi bihugu nko mu bihugu by'Abarabu Tunisia Morocco Algeria za Libya aho bavuga iki bavuga Arabic bakabikoresha muri Arabic mu rurimi rw'umwe bashobora guhurira ibintu nk'ibyo so ariko twewe mu perezida wa Afurika jara akavuga mu gifaransa kandi abize ni bake ni murongo itatu ku ijana gusa barabyumva ngo dufite umugambi guno na guno w'igihugu nabura ukunegura ni burukubwira icyo nicyo rukwanjewe nje nubwo nigaga amasomo mu cingereza ariko sinzi niba nzajya ndavuga imbwirwaruhame mu cingereza kuko aburu kunegura bari aburu gutuka nibo bari kubyumva hubu bari aburu kubwira nta bari kukumva urukureba that's the problem bari kumva kuruta bari aburu kubwira so nje ni bintu bikonfuzinga nkavuga nzajya ndavuga imbwirwaruhame mu cingereza mu giswahili mu kinyarwanda ariko njewe kabisa nafashe umurongo kugenda gukora iki nkavuga ngo nzajya ndavuga imbwirwaruhame mu cye mu giswahili kugira ngo wenda aba bantu b'iwacu ko ufite igiswahili ibyo bihugu byo hasi nka Congo Zimbabwe Malawi Zambia Kenya, Tanzania Uganda Rwanda ibyo byose bivuga Angola Malawi abo bose bavuga iki bavuga igiswahili South Africa bavuga igiswahili harimo bavuga igiswahili so rukumva ukoresheje ururimi rw'igiswahili benshi muri Afrika bashobora kubyumva ako twe tukibanda kuki ngo uzi kuvuga igifaransa neza niwe munyabwenge uzi kuvuga icyongereza neza niwe munyabwenge ariko hari ikintu nje nkundiraga igihugu cya Rwanda uzare nubwo bari mu parliamentary meeting tawakumva akoresha icyongereza kinyarwanda pure ariko ni abanyarwanda gusa mwe ureba nico gihugu cyonyine muri Afrika gishobora kuyikoresha na muri Tanzania Tanzania aba bakunze kuvuga imbwirwaruhame kugira abantu babo muki mu giswahili which is good so twaza turi kuri iki ku bantu nanga se bantu bapoteye nanga se ku bantu batigeze bamenya icyo bakora nanga se ukuntu twasapotinga abantu bacu bari muri Afurika so isapoti yo kuvuga ngo nimba dufashe imigambi tuyifashe mu ndimi zacu nabyo birashobora gusapotinga guca nimba ndi gutanga kino kiganiro kagitanga mu cingereza wenda hari umuntu wahara muri cankware urakireba
kandi uwo muntu ntanubwo yigeze mu masomo ntageze P1 ariko nubwo nabandi kumuha encouragement ndi kumusupporting ndi kumubwira ngo ebwane birashoboka nawe urashobora gutangiza business niba utazi icingereza tabiramugeraho kandi ukoresheje ndi gukoresha icingereza urukureba so ni byiza tukaje turasupporting abari abantu bahariya tukabigisha ibyo tuzi tukabigisha ubumenye dukuye hano tukabu investing wacu ibyo twize hano tukabishira hari wacu yaba business yaba politique yaba ibitekerezo bya politique yaba ibiki byose tukarunda hari wacu hanyuma iyo cyazagera abana bacu tukabajana nangatse natwe tukijana tutarize twanabyarira hano abana bo kuzujya ngo tuzajane ibyo ni ibintu bishobora kuzaba byiza kandi bikadufasha mu nzira ya kinyafrika okay ya turukurangiza turukurangiza wavuze byinshi ariko njaka ukore conclusion nangwa si kamajambo makeya gukurangiriza urubyiruko nuruhe ruhare dushobora kugira ngo aho ni ku ruhande rw'urubyiruko yego noneho urangizwe nababyeyi nabo nuruhe ruhande rwo bashobora kugira kababyeyi nangwa basaza badukujije basokuru nizo mpande zombi nirihe jambo wa wagira ico wabyira urubyiruko none wagira nyuma ukababyira na babyeyi nangwa basokuru okay ku rubyiruko tangira n'urubyiruko urubyiruko dukwiriye kureka kuba mu kajagara nanga se kuba mu kigare ibyo bano bakoze nange nibyo ndagenderamo dore ubu ngubu abanyafrika nigo mubare munini guri mu perezo nta kintu turi kubikora kubera iki kubera nta dufata kariya kanya ko kwigisha ibintu twiga amateka giwacu twiga business twiga ibiki twiga ibintu bishobora kutwungura mu bwenge kureba so icya mbere navuga ngo urubyiruko rwa kinyafrika twihate mu masomo niyo kaba ari gakeya ariko wihate mu masomo umenye kwiga umenye kwiburanira niyo waje kwaplika akazi ute kumanza washaka umuntu wo kwaplikira ube wakwiaplikira akazi birashobora kuyamba cyane so urubyiruko rwa kinyafrika twibande cyane mu masomo ikindi stopping nanga se tureke duhagarike duhagarike mbisi navuga ngo gushaka hakiri kare are marriage cause sometimes bumwe na bumwe ntabwo ari byiza guru kuyumva waba y'umugabo wakuze urashobora gushaka ariko tureke ibintu byo kwihutira gushaka hakiri kare abaga ari byiza eti kubera iki yino topic benshi bashobora kunyumva nabi ariko nacu kubera ko iyo umuntu amaze gushaka urugo amaje kumugaba menshi so kwitekerezaho nta byashoboka bisabuje mu company ukore ureberera abana ureberera umugore n'abajino mbese ndi guca ubeho kubwo umuro muri kuja mu company yo mwagataha ya sweat inza afite ibyuya undagataha afite ibyuya bizicuya ubuzima bukazaba guco mu myaka yose muzaba kubera iki kubera yuko mwanze gufata decision nziza hakiri kare nko kwiga nko gushaka mwakwiyungura business mutari mwashaka gushaka ibindi bintu mushobora gutangiza umushinga mutari mushobora gutangiza mutari mwashakana ibintu nk'ibyo bizababeshaho mumaze gushaka mukirukira gushaka hariho mumaze gushakana hariho n'abarangiza gushakana nyuma y'amezi angahe bagatandukana kubera batazi ibintu by'ibyingo ibintu nk'ibyo so ni byiza duhagarike ingo mbese z'abana bakiri batoya cyangwa umwana w'imyaka 18 yavuye amare gushaka imyaka 17 ngo yashatse abadashoboye gushaka nabo ngo bafashe abakobwa b'abandi ku ngufu ngo bakoze iki ibintu nk'ibyo ukareba ni ibintu biri gutesha agaciro community ya kinyafrika so twihangane twige twiteze imbere ndetse nitunarangiza ubwenge bwacu bitewe guhera hano ariko bujehe no muri Afrika iwacu twavuye tukiraho nudafite nutarabonye ago mahirwe ko kwiga ariko akaba akiri umusore nawe agiri asha yashobora gushaka ugundi mugambi yakora irindi terambere byo yakora byazamufasha mu buzima tubivuze ngo nibutarize nangu udafite ago mahirwe noneho wikore sinzi uko ndo rubivuze wikore wizambaguze yeah, nangu wizambaguze kuyandarika yeah. So ibyo nabyo byaba byiza kuko kenshi na kenshi nyine hari abana bacu nanga se urubyiruko rwacu ruva muri Afrika rwararenze imyaka yo kuja muri high school menyeshe ngo nta bafite chance yo kuja muri college nanga se high school
ubona warashobora gukora agakora karuha mu gihe gikeya gishagera agatangira business yaba hano nangase muri Africa kwanze ikintu nahana nababyeyi abana bacu nta muntu wanaga umubyeyi arona about that ikintu nabwira urubyiruko rwacu nuko gutangiza business muri Africa biroroshye kuyitangiza hano that's true kwera yuko hano taxes ziri hayi documents za government ibiki ariko muri Africa wapanze gutangiza umushinga umushinga uragutangiza urashobora kuja yuka mara ameza atandatu umushinga gwa kugurebera waranyiza ukigarukira ugonyirwa gukora na nyama rye cyazagera ukisubira bikarangira ukibera mu byawe urukureba so biroroshye cyane gutangiza ikintu hari nimba udashoboye utazi icingereza ngo kuburyo ushobora gutangiza ikintu hano utaragiye ku masomo muri Africa ni opportunity nziza uzikiswahili cyawe uzikinyarwanda cyawe ahari rwose urashobora gutangizaho business kandi business kagenda ukanagira n'amafaranga kuruta bari hano muri America ni ibintu byonzi kandi nzababikoze so ni byiza urubyiruko rw'ikinyafrika kabisa twiyungure mu bwenge tumenye ico dushaka tureke gushirira amapirizo bareke turasagura buri munsi kuturasa nk'isazi ubu ngubu mu community ya kinyafrika abana bari gupfa nk'isazi cyane cyane urubyiruko rw'abana b'abahungu kubarasa buri munsi kubera inzoga kubera itabi kugonga bakiruka ibintu nk'ibyo ugasanga ibyo biraje inshinga muri community ya kinyafrika icakabira n'ababyeyi bacu kwanza njewe ndebaga nubwo twewe abana twiblaminga nanga se tukigaya kenshi na kenshi n'ababyeyi bacu baba bafite mu ruhare kuko ababyeyi ni bo bakwiye kutwereka inzira ababyeyi ni bo bakwiye kutwereka inzira kuko kugira ngo bageraho bageze nuko beretswe inzira na base aribo basogukuruza bacu nanga se basogukuru bacu so nabo bakatweretse inzira bakatubwira nyamara mwana wanje dore igihe kiragiye kandi dore ndi kugenda nawe kugerageje ikirenge mucanje dore umwanya gurageze rero utangire kwitekerezaho niki ushaka gukora mu buzima kuyambe gute nkungura iki yego urukureba ariko ababyeyi bacu akukanya ntako bafite taba tuganiza bakubaza ngo bese mwana wanje utekereza iki utekereza gushaka utekereza kuba ku buzima utekereza business ushaka gukora ni iki ukunza iki ushaka kwigirira iki ushaka kuzinjira muri government ushaka kuzakura iki ushaka kuyamba iki community ya kinyafrika ntabyo bibazo ntabyo batubaza kuko bambaje icyo kibazo mba open kabafungukira nkababwira papa kumbe ni gucyo njewe rero icyo nshaka ni iki ngiki nshaka ni iki ngiki nyamara byaba ari bibi akampana kandi ati mwana wanje aho ngaho nanjye nari ngiye gukosa ariko ntinabigerageza ngaho ufataye ino nzira akakubwira ngo ufataye ino nzira iyo nzira wayifata akaba azanakongoza kubera yuko abizi neza kariwe wayikweretse ndetse yaje no gupfa nanga se yava mu mubiri akava mu mubiri ukendereza na ya nzira yakwerekeje mukavuga ngo aha ngaha niho data yambwiye ngo nzahere ariko ubwo mwanya ntabwo dufite kuvuga ngo ikigabo kizikurayo uzaba guca ibintu nk'ibyo ngibyo so ababyeyi bacu nyabuneka ababyeyi bacu mbihanangiriza mwicare n'abana mwicare natwe rubyiruko muje muratubwira amateka y'igihugu cyacu cya Congo mutubwira amateka ya Afurika mutubwira ibyo muzi hanyuma ibyo byo muzi tubyongere ku byo tuzi hanyuma twiyungure mu bwenge kandi mbizeje yuko ubuzima buzagenda neza kandi mu myaka iri imbere mu myaka itanu nanga icumi muzareba umusaruro mwatanze Imana ibahereza umugisha yego nguko reka tugushimire ku mwanya waduhaye ndetse twongeye dushimire n'abari kudukurikirana nanga bafashe umwanya bakara kino kiganiro Imana ibahe umugisha ariko tutibagiwe kukubwira ngo nawe ushire ibitekerezo byawe niba hari bitari wumva iki gihe tutari kujana just andika hasi ibyo urukumva nawe byafasha umuryango nanga barareba ino video n'abarasoma comment kuko benshi bakunda gusoma n'ama comment igitekerezo cyawe gishire mu comment reka rero tubifurije ijoro ryiza aha bari mu bihugu bunari ninjoro abandi kumanywa reka rimwe tubifurize